twese dufate Bibiliya zacu dusome ijambo ry'Imana dusanga muri Ruse bice byaho ni 4 n'umurongo waho wa 5. Bice byaho ni 4 n'umurongo waho wa 5. Arabango maze Bowazi aramubwira ati nugura iyo sambu na Naome ukwiriye no kuyigurana na Rusi umumowabukazi wari mukanya kwigendera ucikura nyakwigendera ngo uwo izabe gakondo ye. Uwa mucunguzi aramusubiza ati ubwanjye simbasha kuyicungura kugira ngo ntangiza ibyanjye biragwa. Iyendere ubucunguzi bwanjye kuko ntabasha kuyicungura. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Reka nanone twimuke tugere muri Samweli wa mbere, igitabo cya mbere cya Samweli, igice ni cya mbere n'umurongo waho wa 18. Aravuga ngo Hana aramusubiza ati umuja wawe mbonera imbabazi imbere yawe. Nuko uwo mugore aragenda arafungura mu maso he ntihongera kugaragaza umubabaro ukundi. Subiremo. Hana aramusubiza ati umuja wawe mbonere imbabazi imbere yawe. Nuko uwo mugore aragenda arafungura mu maso he ntihongera kugaragaza umubabaro ukundi. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Reka iri jambo ry'Imana Imana yashyize ku mutima narinde kubabwira ngo imbabazi z'Imana nizo zigiye kuza zikore ku buzima bwawe. Imbabazi z'Imana nizo zigiye kuza zisohoze icyo Imana ishaka kuri wowe. Hagiye gukora imbabazi z'Imana nagaru gukiranuka cyane, ahubwo imbabazi z'Imana ikugiriye nizo ikoresheje. Irangije irakwibuka, irangije igukuraho igitutsi, irangije igukuraho igisebo, irangije igukuraho amarira, irangije igukuraho icyago, irangije igukuraho akaga. Mbese ikoresheje imbabazi zayo igukuraho ikimwaro, ikoresheje imbabazi zayo igukuraho icyasha, ikoresheje imbabazi zayo igukuraho inenge, ikoresheje imbabazi zayo ikoresheje imbabazi zayo igira ibintu ihindura. Imana ikoresheje imbabazi zayo igira ibyirema utari ukwiriye, igira ibyiguha utari buzigera ugeraho. Ni imbabazi zayo ikoresheje, ni imbabazi zayo, ni umutima w'imbabazi zayo. Ntabwo ari uko uyishaka cyane, ntabwo ari uko uyikiranukira cyane, ntabwo ari uko uyishakana umwete, ntabwo ari uko uri gukiranuka cyane, ahubwo izanywe n'imbabazi zayo. Igira ibintu ihindura kuri wowe, igira ibintu ikora kuri wowe, igira ibintu ikuzanira kuri wowe. Bikozwe n'imbabazi z'Uwiteka, ikoresheje imbabazi zayo. Itarebeye aho uvuka, itarebeye aho ukomoka, itarebeye aho uva, itarebeye, ikoresheje imbabazi zayo. Ababyizeye batere haleluya. Tera haleluya nanone. Nta bantu kumva imbabazi z'Imana ziri bubagereho zikagira ibintu zihindura ngo bakomere Yesu mu mashi. Irebeye mu masengesho hari igihe bitakunda, irebeye mu gukiranuka hari igihe bitakunda, irebeye aho uvuka naho uturuka n'ibindi bintu byose bisabwa hari igihe bitakunda. Ariko imbabazi z'Imana zonyine, za zindi zitagira icyo zishingiraho, izo nizo zimanutse zigukuraho igitutsi, zigukuraho icyasha, zigukuraho igisebo, zikurinda kumwara, zikurinda. Komera Yesu mu mashi. Dusomye ijambo ry'Imana muri Rusi bice byaho 4. Haleluya. Havuga ngo Bowazi abwira umucunguzi wa bugufi ngo ukwiye gucungura Naome, hanyuma ukamucungurana n'umukazana we umumowabukazi Rusi. Mumbugire ngo amen. Ngo arangije ngo umucunguzi wa bugufi ngabwira Bowazi, ngaramubwira ngo nanjye ubwanjye sinshoboye kwicungura, nanjye ubwanjye sinishoboye, njyewe ibyo nabishobora. Mumbugire ngo amen. Aramubwira ngo byitwarire, byijyanire, njye ubwanjye sinabibasha. Mumbugire ngo amen. Dusoma irindi jambo rya kabiri igitabo cya Samweli wa mbere
igice cya mbere n'umurongo waho 18 havuga ngo imbabazi z'Imana ziragenda zegera Hana, mumvugire ngo amen, ngo ntiyongera kurira ya marira, akaraba mu maso, haleluya, haracya, agubwa neza, mumvugire ngo amen. Ahari amarira ntihongera kuboneka, haboneka Samweli. Ahari agahinda haboneka Samweli. Ahari icyasha haboneka Samweli. Ahari igisebo haboneka Samweli. Ahari amagambo haboneka Samweli. Ahari kuvugirizwa induru haboneka Samweli. Wateye haleluya ko hari Samweli Imana igiye gushiraho hantu. Hari icyasha, hari Samweli Imana igiye guhagarika aho hantu. Hari inenge, hari Samweli Imana igiye gushiraho hantu. Hari ikibazo, hari Samweli Imana igiye guhagarika aho hantu. Wari ufiteho ikibazo, wateye haleluya, washyizemo iyindi haleluya. Ngo Hana ntiyongera kurira amarira ukundi, ngo yuhagira mu maso he, mumvugire ngo amen. Aragenda, Imana imugirira imbabazi, irangije imuhereza umwana ari we Samweli, mumvugire ngo amen. Aba badamu babiri Rusi na Hana bari bafite ikibazo gikomeye kuri bo, haleluya, gikomeye cyari kitaboroheye, ariko imbabazi z'Imana, Imana itarobanura ku butoni, Imana itareba nk'abantu, Imana itareba ibyo abantu bibwira, iragenda isanga Hana, iragenda isanga Rusi, mumvugire ngo amen. Kubw'imbabazi z'Imana atari ku bwabo, mumvugire ngo amen. Ibaremera ibitangaza, ibakuraho inenge, ibakuraho icyasha, ibitangaza Imana yabaremeye, ibakuraho igisebo. Nende kukubwira ngo nawe uyu munsi wa none imbabazi z'Imana ziramanutse, zije ku kibazo cyawe, zije hahandi wabona ugiye gukorerwa n'isoni, hahandi washakaga Imana niho hamanukiwe n'imbabazi z'Imana. Imbabazi z'Imana ziriyiziye, zije gusohoza icyo Imana yavuganye nawe. Tera haleluya ahantu uri, wongera utere haleluya nanone. Uyu Rusi natinze mu ijambo, abasoma Bibiliya biritubwira ko yari Umumowabu, amena. Hanyuma ngo igihe kikagera, nyirabukwe Nawomi agapfusha umugabo, agapfusha n'abana be babiri, harimo n'umugabo wa Rusi, mumvugire ngo amen. Ngarangije ashaka gusubira iwabo mu gihugu cya Isirayeli, ngo ashatse gusubira iwabo abwira abakazana be bose, kuko bari babuze abagabo, ngo nibigumire iwabo ntibamukurikire kuko ntacyo yabamarira. Ngo ariko Rusi arabyanga, akurikira nyirabukwe, amen. Ngaramubwira ngo njyewe aho uzaba niho nzaba, Imana yawe izaba Imana yanjye, haleluya. Noneho uwo Mumowabukazi akurikira Rusi w'Umuyisirayeli, aragenda barabana. Ngo bamaze kubana, Rusi yicisha bugufi, yubaha Imana ya Nawomi, haleluya, ariko akaba ari umunyamahanga mu Bayisirayeli, mumvugire ngo amen. Iyo ntekereje ukuntu Rusi yari ameze mu Bayisirayeli, mpamya ko bamuryaniraga inzara. Ntabwo byari byabaho, ntabwo byari byabaho. Agira atya akaguhengera, akagukubita icyara ku ruhande, wahindukira uti se ni Uriya, ndakubwira mu kanya, ndaje nkubwire mu kanya. Ukagenda mwagera nko muri metero 3, yarangiza ikintu ahera ku cyasha kikuriho. Rusi rero yacaga mu Bayisirayeli, nabo bakamuryanira inzara. Mwitegereze mu kanya ndamukubwira. Bagera imbere, se bimeze bite? Uriya Rusi rero ubona ni Umumowabukazi, nta mugabo agira, mugabo we yarapfuye, arangije aza akurikiye Nawomi. Burasaza, reba ukuntu ari mwiza, ariko asaziye aho,
asaziyaho, burasa azakura iki kuri uriya mukecuru? Burazamukuraho iki? Nta kintu bafite, nta kintu bigirira, ntiyamukurikiranyaho n'imitungo, ntiyamukurikiranyaho n'iki, inzara zigatangira. Ubu nta amen. Mumvugire ngo amen. Tuzamure ibiganza duhereze Yesu wacu icyubahiro. Ongera utere haleluya. Ongera utere haleluya. Rusi aba muri ubwo buzima bamuryanira inzara, umuciyeho wese agasobanura amateka ye. Bibiliya itubwira iki? Bibiliya itubwira ko Rusi yagiye guhumba, ngo agiye guhumba ari inyuma y'abasaruzi, ngo ubwo Bowazi yazaga mu murima abajije iby'uwo mukobwa abona mu murima we, bahise bamusobanurira bazi byiwe neza nkaho babinyuranyemo. Hari abantu baba bazi byawe neza nkaho bagufashije kunyurana nawe mu bibazo waciyemo, bazi aho byaberewe, bazi aho byavugiwe, bazi aho byakorewe, bazi. Abo rero bazi gutanga amakuru y'icyasha neza. Mumvugire ngo amen. Ngo bahita babwira Bowazi mu murima, ngo baramubwiye ngo se uriya ntabwo umuzi, ni wowe wenyine utazi amakuru ye hano muri Betelehemu. Uzi ibyamubayeho, ushobora kuba ari wowe utamuzi. Uriya ni Mukanahome, uriya nta mugabo agira, ni indushyi yibereyeho, yakurikiye Nawomi. Dore none inzara igiye kuwicarana n'uriya mukecuru. Kandi si ibyo yaramubajije, yaramubwiye ngo ese uriya ninde? Yarakwiye kuvuga ngo yitwa Rusi. Mumvugire ngo amen. Bundi bamanuka icyasha cye, bamanuka inenge ye, bayibwira nde? Bayibwira Bowazi. Amahirwe ya Rusi ari nabyo byago by'abajya bagira gute badushunanira inzara, nuko hari igihe ushobora gusanga babibwiye nde? Babibwiye Bowazi. Tera haleluya. Hari igihe bagira gutyo ugasanga babibwiye nde? Babibwiye Bowazi. Tera haleluya. Shyiramo iyindi haleluya. Ndafashijwe pe. Mumvugire ngo amen. Ngo bamanuka icyasha neza cya Rusi, ngo barakivuga, bavuga inenge ya Rusi, ngo babivuga ukuntu yiyometse kuri Nawomi, bavuga ukuntu yamukurikiye adakwiye kumukurikira, bavuga ukuntu atuye muri Betelehemu adakwiye no kuhatura, bavuga ukuntu ari umumowabukazi akwiye no kunenwa. Ariko ibyo bakoze ibyo basanga babibwiye nde? Babibwiye Bowazi. Hari igihe rimwe na rimwe Imana ijya ibakoresha bakabibwira ba Bowazi, yajya kuvuga icyasha cyawe akakibwira uwo ugiye kuboneraho umugisha, bakakibwira aho inzira zigiye kunyura. Tera haleluya. Ongera utere haleluya. Uriya Yesu urabizi nta kazi agira, ni ukutwiyemeraho. Buriya umubona muri ziriya furesheri ni ukutwiyemeraho. Akora ikizi rimwe na rimwe ugasanga abibwiye nde? Abibwiye Bowazi. Akagenda akarara adasinziriye, akagenda atekereza ukuntu yazagushakira akazi. Narindi kukubwira ngo umva, kubw'imbabazi z'Imana nta kindi irebeyeho, igiye kumanurwa n'imbabazi zayo. Iraje ibikoreye ku mbabazi zayo. Imbabazi zayo nizo zibikoze, imbabazi zayo nizo zibikoze. Tera haleluya, haleluya. Ongera utere haleluya. Ndafashijwe garasi, ndafashijwe. Ibikoze ku bw'imbabazi zayo, ibikemuye ku bw'imbabazi zayo, igukijije ku bw'imbabazi zayo, ikurinze gusaba ku bw'imbabazi zayo, ikurinze kumwara ku bw'imbabazi zayo, ikukuriyeho urupfu ku bw'imbabazi zayo. Tera haleluya. Ngo maze ngo baba babibwiye Bowazi,
ngo maze bakimara kubibwira Bowazi, ngo Bowazi nawe icyo yahise akora, ba Bowazi ndabakunda cyane, bahita batekereza bitandukanye uko abasaruzi barimo baragira gute batekereza. Mumvugire ngo amen. Ahita atekereza icyo yakorera nde, icyo yakorera Rusi. Ngaho kugira ngo abasubize amugaya, ngo wahita avuga ngo noneho nimujya kurya nimurye mwenyine, nimumuzane mumuhe amazi, mumuhe ku byo kurya mufite, ngo kandi iminsi yose uko azajya aza mujye mumuha amazi, mumuhe ibyo kurya, ndetse musige inyuma n'ibisarurwa, ajya abona byinshi, atahane byinshi, abona ibisarurwa wasize hehe inyuma ye. Tera haleluya! Inyuma yanyu mujye muhasiga byinshi. Ariko ba Bowazi barakabaho. Mbifurije guhura na ba Bowazi, wifurije guhura na Bowazi wawe, wifurije guhura na Bowazi. Ya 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 tera haleluya! Shira biyindi haleluya! Oba ngo Bowazi arangije ngo aravuga ngo noneho nimusarura, ngo mujye musiga byinshi inyuma yanyu kugira ngo abashe kubona ibyo ahumba. We ntiyakora nk'uko bagize gute bavuze bagenda bamushunanira inzara, ngo yahisemo nabi icyo kora yaribeshye. Uriya ni umuruho yagiye kwikururira, ubira ni ibiki yahisemo. Ese buriya ruha rugo yashatse ruzamumariramo ikira? Ese uriya mugabo uriya icyo azamumarira? Ese uriya mugore buriya ufite ubwenge? Ese buriya mugore yarizera? Ese buriya mugore hari icyo azamugezaho? Ese buriya biriya ni ibikira? Ariko reka nkubwire, hari igihe bazabivuga bagasanga barimo barabibwira Bowazi. Bowazi udatekereza nkabo, Bowazi udakora nkabo. Akira Bowazi mu rugendo rwawe, akira Bowazi ku buzima bwawe, akira Bowazi mu nzira zawe, akira Bowazi mu ngorane urimo, akira Bowazi mu buzima wicayemo, akira Bowazi. Ye wateye haleluya we, wateye haleluya we. Komera Yesu mu mashyi, mumvugire ngo amen, mumvugire ngo amen nanone we. Aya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 y
ni amashyi ngo mukomere Yesu. Ngo arangije mumvugire ngo amen. Ngo Rusi agiye kuhanabana mu gitondo kimwe abona uko yajyaga anyura kuri abo bantu bamusuzugura, rimwe na rimwe abarimo guhumba kugira ngo aje gushoberwa, abari gusarura bagasarura batanabisiga inyuma kugira ngo ajye kugira akabona akaba yarushye kubera ubugome, bakajya bamureba upfuye rubi gusa aho kugira ngo nduhe nk'uriya yewe naruha undi mu ruhu uriya wo sinka uruhe. Umva mu gitondo kimwe Bowazi mumvugire ngo amen, asiga ijambo rizima muri uwo murima agarutse guhumba. None habona ntibirimo biramurushya. Hari igihe tujya duhura na ba Bowazi, reka mbabwire, hari igihe ibintu biba bitari byasobanuka, Bowazi akaza uko bimeze kose, naho urugendo ruba ruri kukuvuna, wajya kubona ukabona kamamo, wajya kubona ukabona kwishyuriye inzu, wajya kubona ukabona koherereje akantu, wajya kubona ukabona arakwibutse. Nubwo ukiri mu buzima bwo guhumba, ariko Bowazi akaba afite ukuntu yasize avuze inyuma ngo kandi nimusarure mubimara inyuma, musarure musiga byinshi kugira ngo aze kubona uko ahumba. Narindi kukubwira ngo Uwiteka aguhereze Bowazi mu buzima urimo uragendamo. Tera haleluya yewe, shyiramo iyindi haleluya. Wajya kubona ukabona rimwe na rimwe ubonye ibiraka,
ibirakabwa akazi kaba katari kaza, wajya kubona ukabona uwo mwiganye arakwibutse, wajya kubona ukabona inshuti irakwibutse. Hari abantu bameze nk'abo, ariko ba Bowazi banjye aho bari we, ba Bowazi banjye aho bari mbasabiye umugisha, ba Bowazi banjye aho bari mbasabiye umugisha. Yewe baba, haguruka kwanzurira Bowazi wanjye, haguruka jye, haguruka umpobere uri Bowazi wanjye, haguruka umpobere. Yewe Jacqueline we, ati urakabaho, agendere, agende. Tera harema yindi haleluya, ongera yindi haleluya. Nta muntu ufite Bowazi yibutse ngo narangiza avuye ngo Bowazi we urakabaho, imigisha y'Imana ikuze. Yego yego Batisita we, yego Batisita we, oya muze muhoberane hano, muze muhoberane hano mbere, muze muhoberane hano. Yakubereye Bowazi wa mubyeyi, yakubereye Bowazi Batisita, Batisita yakube. Yego nanjye nya. Umugisha wose niwe nawukuyeho, uramugisha wose niwe nawukuyeho. Nta wundi ufite Bowazi hano mu rusengero ngo umuhobere, nta n'undi Bowazi. Akira Jacqueline we, akira bivuga umuhobere, bivuga umuhobere. Umugisha wose mfite nawukuye kuri uyu Bowazi, mushumu. Bowazi, Ni Bowazi, Bowazi. Bowazi, Bowazi. Aho ngeze niwe. Agwaje ucakirana na Bowazi. Agwari. Ariko ari ucakirana na Bowazi. Umva reka mbabwire, ababyeyi bari hano bafite abagabo babafashe neza, bakabafata neza, bakabahesha agaciro. Umbabarire ufate umugabo wawe umuhobere, umubwire ngo uri Bowazi wanjye, wankoreye ubukwe bwiza, wanyambitse impeta, waranyubahishije iwacu y'ababa we. Yego rata, yego Jacqueline, yego Bowazi rata. Ubwo waramubonye wowe, waramubonye na uramufite rata Bowazi. Yego, tera haleluya, tera haleluya. Ngo Rusi agiye kubona abona ibintu birimo birahinduka. Ariko madamu wa Batisi, wabonye Bowazi, ongera umuhobere. Reba ukuntu usa we, ongera umuhobere we, oya mufate, mufate ongera baba. Bowazi Mana ihabwe icyubahiro, Mana ihabwe icyubahiro. Dukomere Yesu mu mashi. Ngabyutse ngo Rusi abyutse kare, asubiye guhumba asanga ibintu byahindutse. Ngo yahumba akabona nta kirenga metero, akabona nta kigera muri metero ebyiri, akabona ntabwo kimucanga, akabona byabaye byinshi, akabona byuzuye, akabona byabaye byinshi. Ngo bitangira kumucanga, ati se bari kwibeshya. Ntakamenye ko hari Bowazi wumvishije ibye, ntakamenye ko hari Bowazi wamenye ibye, ntakamenye ko hari Bowazi wamenye igisuzuguriro kimuriho, ntakamenye ko hari Bowazi wagambiriye kukimukiza, ntakamenye ko hari Bowazi wagambiriye kumuruhura, ntakamenye ko hari Bowazi mu mutima we wagambiriye kumugira neza, ntakamenye ko hari Bowazi wabitegetse, wabishyizeho, wabyanzuye. Ngo akajya avuga ngo ubuse bibeshye, barimo baragenda basiga imyaka inyuma, ubu ntibibeshye, ubu ntibibeshye koko. Mwambabara mugatera haleluya bari hano, mwambabara mugatera haleluya bari hano. Lala pela kala wi, nikiri wi anasisa, ezanabo, esini waya sanyar gazi, hepeke, nyemertera haleluya.
kabiri noneho aza gutanga igisubizo kirambye. noneho amutekerezaho bwa kabiri aravuga ngo nakora iki kugira ngo mukize umubabaro wa burundu, nanga igisubizo kirambye. mumvugire ngo amen. Bowazi ntajya atekereza rimwe, ntabwo akora rimwe, ahora agira ibindi bintu ahindura kugira ngo arwane ishyaka ryo kugukiza icyasha, kugira ngo arwane ishyaka ryo kugukiza umubabaro. Ntabwo atekereza rimwe, ahora akugambiriraho. Narindi kukubwira ngo Bowazi wawe ari we Kristo. Ntabwo atekereza rimwe, ntabwo akora rimwe. Bowazi wawe ari umwana w'Imana, Kristo wanesheje. Ntabwo yasiga akoze kimwe, ntabwo yagukorera kimwe gusa, aracyakora n'ibindi, aracyakemura n'ibindi, aracyasohoza ayandi masezerano, aracyasohoza ayandi masezerano. Ntabwo ari biriya byonyine utahiye, hari ibindi baje gukora. Bowazi aracyatekereza, Bowazi hari ibindi agishyira mu bikorwa, hari ibindi Bowazi agikora, hari ibindi Bowazi agisohoza. Kristo aracyakora ibindi, Yesu aracyasohoza ibindi, Yesu aracyakora ibindi. Ntabwo ari biriya byonyine yakoze. Narindi kukubwira ngo mwizere, hari ibindi nanone akomeje gukora. Bowazi wawe ari we Kristo wanesheje, ari we Imana isumba byose. Tera haleluya, ongera tere haleluya, ongera tere haleluya. ngo undi munsi ngo arangije ngo aravuga ngo nkwiye gufata umwanzuro kuri uyu mwari. Nubwo bavuga ngo ni umunyamahanga, ariko njyewe ngiye kwambara icyasha cye, ngiye kwambara igisebo cye, ngiye kwambara inenge ye, ngiye kwambara icyo bamuvuga, ngiye kubyambara. Njyewe ngiye kubyambara, ndabyemeye. ngo Bowazi ngarongo uko byasa kose, ibyo bazavuga bazabivuge, ibyo bazavuga bazabivuge, ibyo bazavuga bazabivuge. Ngiye kwemera mba umugabo wandi wa Rusi. mumvugire gabere. Haleluya, haleluya. Uko niko Kristo yatwemeye, tuvuye habi, tuvuye mu byaha, tuvuye mu byaha, tuvuye mu mwanda, aradufata aduhindura abana mu rugo kwa data. Twebwe abanyabyaha yaduhuje n'Imana. Kristo wacu yaranesheje, yemera kwambara ibyaha byacu, yemera kwikorera ibyaha byacu, yemera kwandura kubera twebwe, yemera gutukwa kubera twebwe. Refereke reseneteke elelewi enesisa yezerebo. Tera haleluya ahantu uri. ongera ushyiremo iyindi haleluya. ngo Bowazi aravuga ngo kankubwire icyo akora, icyo ngiye gukora, ngiye kubicisha mu bantu babimenye, babanze babimenye. Ndashaka gukora ibiri mu mucyo. Ndashaka gukora ibiri mu mucyo. Twa tundi wabonaga najyaga nguha, twari utwo nafataga nkacisha mu gutya, ariko noneho ndashaka gukora ibiri mu mucyo, birabye, bigaragarira amaso y'abantu, bigaragarira buri wese, bigaragarira uwutuye Betelehemu wese azamenye ko nagukunze, azamenye ko nagukunze. Mumvugire ngo amen. Bya bindi nacishaga ku ruhande, oya, ngiye kubihagarika, ahubwo nereka isi ko njyewe nagukunze. Yesu yaradukunze, yereka isi yose ko yadukunze. Aratwitangira i Karuvari, niho yabigaragaje ku musaraba. Ubwo yamanikwaga ku musaraba i Golgota, niho yagaragaje ko yadukunze, niho yagaragaje ko yatwitangiye. Abo yitangiye mwakomeye Yesu mu mashyi, abo yapfiriye mwakomeye Yesu mu mashyi. Agiye kubikora bose babireba. Bowazi wawe agiye kubikorera ku mugaragaro, agiye kubikorera ku mugaragaro. Bowazi wawe arabiberetse ababyemera n'abatabyemera, ababishaka n'abatabishaka, we ababyemera n'abatabyemera. Banza uzunyambika isaha neza, banza uyinyambike. Ngwino uyinyambika uyimpaye, ngwino uyinyambike, ngwino uyinyambike. Ubagabire we, Mana yaguhaye Bowazi,
umugabo wawe ni Bowazi, aragukunda bamubwira amagambo batayamubwira, bagusebya batagusebya, bavuga ibiriho n'ibitariho, ni Bowazi. Noneho rero icyo ugiye kubona mu rugo rwawe, agiye kubona misiyo, ugiye kubyara undi mwana unejeje. Bowazi wawe agiye kuguha akadi ikomeye. Ngabi wabonye Bowazi, umva ko habaho amagambo, umva ko hateranya abantu. Yewe we, mbega umubyeyi, bavuga batavuga, umugabo we ni Bowazi. Bowazi ngo arangije, ngo aravuga ngo ngiye kubikorera, ko niko Kristo yatwemeye ku musaraba. Aravuga ngo uko mungenza kose, nimushaka muntuke, nimushaka muvuge ko nibeshye, ndimo ndiyitoka ndi umwana w'Imana, ibyo muvuga byose ibi ndi kubikorera ndi kubikorera umugeni, ndi kubikora nshaka gucungura, ndi kubikora nshaka gucungura. Ngo Yesu arababazwa yambara ubusa, baramukubita baramuvuga bamucira amacandwe. Ngo Bowazi nawe abwira Rusi ngo Rusi wanjye ececekere, natanabyemera ngewe ubwanjye ndakwicungurira. Mumvugire ngo amena. Ngo Rusi arangije agiye kubonabona ngo inama iterana kurinde, ngo kuri Rusi yo kwiga ku kibazo cyane cya Rusi. Ngo inama irateranwa, ngo abagabo baricara, ngo bavuga kuri Rusi na Naomi. Nandi kukubwira ngo inama irateranye mu ijuru. Haleluya, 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 yo kuguhuza na Bowazi wawe. Inama irateranye yo kuguhuza na Bowazi wawe. Inama irateranye yo kugira ngo Bowazi wawe muhure, muhure, muhure. Tera haleluya. Tera haleluya. Shirabe yindi haleluya. Ngo Bowazi arangije bicaye, ngo bari mu nama, kandi Bowazi we yarazibanga ko nibatanabyemera. Haleluya. Narindi kukubwira ngo wakurokoye cyagihe, na niyi saha aracyakomeje kukurokora. Uwagukijije urupfu rubi, na niyi saha aracyakomeje kurugukiza. Uwakubabariye ibyaha, n'aka kanya aracyakubabarira. Wa wundi wagukuyeho icyasha burya, na n'aka kanya aracyagukuraho icyasha. Uwagukijije urupfu rukomeye, n'ubu aracyarugukiza. Uwagukuye mu buzima bubi cyagihe, na niyi saha aracyabugukuramo. Narindi kukubwira ngo wakoze bya bindi cyagihe, na niyi saha aracyakora ibindi. Wateye haleluya. Ngo Bowazi yari yicaye muri iyo nama, abizi neza ko nibananga ari bubikore. Mumvugire ngo amen. Ngo baterana amagambo, batangira kugenda babona inenge n'icyasha. Bamwe mwose nabishobora. Aryo jambo ry'Imana twasomye rivuga ngo wa mucunguzi wa bugufi ngarahakana, ngaravuga ngo njyewe n'ibyanjye byananiye. Ariko ibyo yavugaga ibyo ngibyo, yarazi neza yuko Rusi na Naomi bagikomeje kuruha, bagikomeje gupfapfana, bagikomeje kugira ikibazo cy'inenge cy'icyasha. Ariko ntiyarazi ko muri bo, hagati muri bo hari hicaye uzi neza ko niba nabyanga ari bubikore. Narindi kukubwira ngo hagati muri twebwe Kristo wacu rata ntabwo azigera twirengagiza, ntabwo azigera yirengagiza intore ziyitakira ku manywa na nijoro, ntabwo azigera yirengagiza intore ziyisaba ubutitsa, ziyinginga ubutitsa. Kristo ntabwo azigera birengagiza, abamwambaza ntabwo azigera birengagiza, abandi babirengagiza, ariko Yesu ntabwo azigera birengagiza. Abandi babavaho, ariko Yesu ntabwo azakuvaho. Abandi bagenda, ariko Yesu ntabwo azagenda. Wari we washoberwa, ariko Yesu we ntabwo ajya ashoberwa. Nandi kukubwira ngo Kristo umucunguzi wawe araje, kandi araje, kandi araje. Ngo Bowazi rero ngarangije ngarahivuga ngo najyaga mbikora mutabizi, ariko noneho ubu ngiye kubikora mwese mubireba. Ngo Bowazi, ngo wa mucunguzi wa bugufi ngakimara kwanga, ngo Bowazi azamura gake urutoki, ngaravuga ngo njyewe ndabishaka gucungura Naomi, nkamucungurana na Rusi umukazana we w'umumowabu kazi. Byose
ndabikora, ibisabwa byose ndabikora. Njyewe Rusi ndamutwaranana, Nawomi ndamutwaranana na Rusi. Rusi araba umugore wanjye. Mumvugire ngo amen. Ngarangije abicisha mu mucyo, abantu bose inzandiko barazandika, ngo aho bicaye aho ngaho ngo bandike inzandiko ngo Bowazi yemeye gucungura Nawomi agatwara n'umukazana wa Nawomi ari we Rusi. Ngo inzandiko ziranyanyagira hose, ngo biramenyekana muri Betelehemu yuko Bowazi yacunguye Rusi akamutwara akaba umugore we. Narindi kukubwira ngo nta kindi cyatumye uyu mwana w'umukobwa akurwaho inenge, akurwaho icyasha, ni Kristo wamugiriye imbabazi. Imbabazi z'Imana nizo zigiye kuza zigukorera ibyo ngibyo. Kubw'imbabazi z'Imana nizo zigiye kuza zigukorera ibyo. Ngo Hana nawe ubwo ari imbere ya Penina, ngo ubwo yahoraga amuseka, amutunga urutoki, amurwanya, reka sinakubwira, ngo yinginga Imana, ngahendahenda Imana. Ngo Imana irangije ikura umubabaro mu maso yande ya Hana, ahari umubabaro, ahari agahinda, ahari ukumutuka ngo ntabyara, ahari guharava ngo ni ingumba. Imana ihashyira Samweli, Imana ihashyira umwana w'umuhungu mwiza Samweli. Narindi kukubwira ngo hari amarira, hahandi haguteraga kurira cyane no kubabara cyane, Imana ihashyize Samweli, akira Bowazi, akira Samweli, akira Bowazi, akira Samweli, akira Bowazi, akira na Samweli. Haguruka, haguruka na Bowazi wawe, haguruka na Samweli wawe, haguruka na Bowazi wawe na Samweli wawe. Dusenga Imana. Tera haleluya wowe unezerewe. Ongera utere haleluya nanone wowe unezerewe. Komera Yesu mu mashyi. Fata rwa rwandiko rwawe, fata rwa rwandiko rwawe, rufate mu biganza. Urwandiko wowe bandikiye, Imana yambwiye ngo abafite amandiko mwese muyafate mutyo, muyafate mutyo. Fata urwo rwandiko nkaho ufite Bowazi na Samweli. Wumva icyo Uwiteka avuze. Imana irambwiye ngo mbabwire ngo mwari mufite umuruho, mwari mufite abarozi, mufite umuruho, mufite n'abarozi, mwari muri mu buzima butari bwagira ishusho neza. Irambwiye ngo uhereye aka kanya, uhereye uyu munota, ubuzima mwari murimo butari bwagira ishusho neza, mubona bigaragara nk'ibintu bitari byafatisha konegisiyo. Irambwiye ngo uhereye aka kanya, Uwiteka bihaye Samweli, Uwiteka bihaye Bowazi, Uwiteka bishakiye inzira, Uwiteka bishakiye uburyo. Abarozi Uwiteka bakwiye ku buzima bwanyu, abarozi Uwiteka bakwiye ku buzima bwanyu. Arangije abahereje Bowazi na Samweli. Muce utwo dupapuro, muduce gace waki. Uri Imana yera, abandi bose muzamura ibiganza, zamura ibiganza byo kwakira Bowazi na Samweli, zamura ibiganza byo kwakira Bowazi na Samweli, Bowazi na Samweli, Bowazi na Samweli, Bowazi na Samweli, Bowazi na Samweli. Akira Bowazi na Samweli, akira Bowazi na Samweli, akira Bowazi na Samweli, akira Bowazi na Samweli, akira Bowazi uri kunyumva na Samweli, akira Bowazi na Samweli. Repeteke renekarawi anasiseza nabo helakiriwi hasini wayasanyashasi. Turagushimye Mana kuko ari ushobora byose, nta kindi nakongeraho. Uri wowe ubikoze, ni wowe ubikoze. Tera haleluya 7.